Bon, buri gihe ngiye gukora performance ngerageza kuvanga indirimbo za kera n'izubu ngubu kugirango nta kibazo nizo muri 2018-2019 ikinyarwanda gutyo mpabata nuko ariko ukavangamo n'izo muri za 2012-2013 nk'abanyabirori horo gutyo kugira ngo umuntu avange yaba ari abakunzi za kera babashe kwibona mu gitaramo yaba n'abakunzi z'ubu babashe kwibona mu gitaramo ariko birashimisha cyane kubona rero abo bantu bose babasha kwibona muri ibyo byiciro Riderman iyo ugeze kuri stage ibintu birahinduka ubikesha iki kuba umusanze stage yes yari ishyushye ariko uhageze bakarusha ubikesha iki ntabwo navuga ngo mbikesha iki n'ubuntu bw'imana ikindi ni abafana ntabwo ari yewe iyo turi hariya kuri stage turi kumwe na band turirimba cyangwa se turi kumwe na DJ turirimba ariko abantu badukorera igitaramo ni abafana kuri buri mufana uza mu bitaramo bya Riderman akangaragariza urukundo ndabashimira nimwe mutugira abo turi bose ndabashimira cyane Riderman wakomeje ku ijambo ryo kuvuga ngo hari akajambo waririmbye kuvuga ngo rap nk'igikinwa kwisenya niyo misiyo ariko twareba stage twabona ibintu bitandukanye iyo mvuga ihurira he n'ibyo ubona kuri stage uyihuriza ntabwo mbavuga yuko idakinwa mu ngo z'abantu ku matelefoni y'abantu cyangwa se iki ariko murabizi ko hari amaradiyo yafashe icyo cyemezo ariko ku rundi ruhande nibyo twavugaga abafana nibo batugira abo turi bo abantu bamwe bashobora guhitamo bakaba ngo yo ntabwo tuzakina hip hop ntabwo tuzakina rap ntabwo tuzakina Riderman cyangwa se buri gihe cyangwa se undi muhanzi ariko ba bafana bacu barazishaka izo ndirimbo bakaziyumvira so turashimira abo bantu niyo mpamvu mpagaze hano mvuga nti abafana ndabashimira cyane urukundo rwanyu ni rwo rutuma tukiriho ni rwo rutuma dukomeza kugira imbaraga zo gukora ni mwebwe dukorera kandi turabashimira cyane kandi turishimiye dutaramanye namwe bikagenda neza nka gutya Riderman murakoze cyane ugeze kuvuga ngo ntabwo wakwishyura promotion uravuga uti bibaye ngombwa ko nishyura promotion nareka umuziki nibyo nambyibuka neza ubona isi itatangiye kwaguka ku buryo kubona hit cyangwa se gukora ibintu bikaba trend bidasaba kuba wakwishyura promotion nge ndumva ku giti cyanjye ambaho tuvuye muri concert rero nafatiranye ndacyari kubona n'ibya nibise icyo kibazo ntabwo cyaba kijyanye n'ibyo turimo none aha ngaha ubu turi muri European Street Fair hataza no kugira ngo ndatuganiriye kuri ibyo ngibyo akabihuza na Union European kandi ntahane buriye n'ibyo bintu tukaba tugiye kuvanga ibintu ariko mu cyanjye cyose wazanshakira bitajyanye n'ibi ngibi twaganira kuri icyo Riderman muri akabazo ka nyuma Riderman ubona bidakwiye ubu ngubu bitaramo byongera nk'ibi ngibi kugira ngo bigenda birushaho kwiyongera ariko haracyakenewe n'ibindi byinshi ikindi ntibigarukire i Kigali gusa tuzenguruke n'intara kuko ntabwo ibirori nk'ibi ngibi bikwiye abanyakigali gusa oya ubwo abari bagutegereje ibitekerezeho ibitaramo nk'ibi ngibi buri gihe bigarukira hano mu mbuga ya Kigali hako Kigali yonyine ariyo ikwiye ibyiza kuko u Rwanda rukwiye ibyiza kuko abanyarwanda bakwiye ibyiza ibi bitaramo bijye biba no mu ntara zose kugira ngo abanyarwanda bose babashe gukomeza Riderman murakoze cyane